Oh my God. Hello everyone. Hello my friend. Mumeze mute? Sha, nari mbakumbuye cyane man. Nyine nge nje kubabwira ko nahinduye phone. Ntabwo nari kuzabura kubakorera akavideo. Mana we. Man, mwaranzonze. Uzi ko mwanzonze nkagira depression? Mugatuma nihambura. Ubu noneho mfite iPhone Pro Max, chérie. 16 Pro Max. Murajya hino? No ndashaka guhamagara, ndabahamagaye none aha ngaha. Abantu bose birirwaga baza muri comment kunuka ngo nta phone ngira. Mwayibonye ya phone mwatukaga mugasebya ngo nta phone ngira? Kanyibereke. Ngo ifotora nabi, ngo kugira ngo umukecuru, ngo kandi reka mbibereke. Dore ngiyi ni Samsung, nayibonye. Iyi niyo narindi gutunga. Reka mbereke, dore ni iyanjye do, murebe, iyo si njye. So ubu ninjiye mu cyiciro cya iPhone. Mana we, Jesus Christ! Abantu bafite iPhone mubayeho neza, muri abakire. Kamanze nseke, nibwo bwa mbere ngiye gutunga iPhone mu buzima bwanjye pe, bwa mbere. Sinigize ntunga 11 cyangwa kangahe, habe na rimwe. None ubu ndi kuri 16. Ariko abantu mutunze iPhone mubayeho neza. Ndebera ifoto, Jesus Christ! Ngaha mugaruke bw'abandi muza mukavuga ngo Jessica ngo ni umukecuru, yari telefone mbi. Muri kumva? Ubu ngaha mugaruke muvuge. Murabona ameze gute? Ariko rwose iPhone yubahe pe. Abantu mufite iPhone, mana we, ndabakunda. iPhone iragufotora ukireba ukavuga ati Jesus Christ! Nari naragoswe pe, nari naragoswe. None muranyizwa n'iki? Ngaha mugaruke, mugaruke musakuze. Jessica nta phone agira. Ibaze bereke, ndaje. Murebe. Iyi nzoga murayizi? Iyi nzoga. Okay, ndabakunda abafana banjye, abakunzi banjye, namwe mwirirwaga muri comment muza kunuka mwasaze ngo iPhone, ngo igura phone, ngo gura phone. Dore nayiguze. Ngaho mugaruke mume congratulation. No sense, mwarambujije amahoro, naryama nasinzira. iPhone, iPhone, gura phone, uzagure phone. Jesus! Ah. Munsterisa, mwarambujije amahoro, mwaranesheje umutwe, nkasohoka nkanywera miliyoni. Ubu noneho ndayifite. Mugaruke muze muvuge ngo Imana ishimwe, kuko nimutabikora nzabavuga mpaka umwaka wose.